aba basirikare batanu barimo 13 bo mu yindi mitwe rumwe n'ubutegetsi bwa sudani y'epfo bari mu rwanda aho baje kuganira ku bibazo by'intambara imaze imyaka myinshi mu gihugu cyabo baje kandi kwigira ku rwanda amasomo yo kugarura amahoro no kongera kwiyubaka aya masomo ariko yabanjiijwe no gusura urwibutso rwa jenoside yakorewe abatutsi rwa kigali aho bunamiye bakanashyira indabo ku mva ziruhukiyemo imibiri y'abatutsi baze jenoside yakorewe abatutsi mu rwanda banasuye kandi ngoro y'amateka yo guhagarika jenoside nyuma yo gusobanurirwa amateka ya jenoside yakorewe abatutsi mu rwanda n'uburyo yahagaritswe aba basirikare bo muri sudani y'epfo bavuga ko bakuyemo isomo bashobora gushingiraho bubaka amahoro mu gihugu cyabo kimaze imyaka myinshi mu ntambara twazanywe hano no kureba ukuntu twakwiyubaka tukagarura amahoro mu gihugu cyacu kuza hano ku rwibutso nabyo biri mu masomo kuko twabonye ukuntu ngongeye kwiyunga muri iyi ngoro nasobanurira amateka ya jenoside yakorewe abatutsi icyo nkuyemo ni uko abanyarwanda aho guhora mu ntambara bagerageje guharanira ubumwe n'ubwiyunge bwabo nta kintu wakungukira mu kwica abaturage ahubwo wungukira mu guharanira ubumwe n'iterambere imvuru zo muri sudani y'epfo zongeye kwaduka mu mwaka na gatatu icyakora mu mwaka wa cumi na gatanu abo mu ruhande rwa dr riek marshal utaravugaga <laughs> rumwe n'ubutegetsi bemera gusinyana amasezerano y'amahoro kuva icyo gihe kugeza ubu aya masezerano asa ntatarashinze imizi umuyobozi mukuru wa rwanda peace akademi colinette jire rutaremara avuga ko ubwo biyemeje kuza kwigira ku rwanda icyagarura amahoro muri sudani y'epfo nta kabuza amasomo bazahabwa azatanga umusaruro ndibwira yuko abantu barwanaga bakageza aho bavuga bati reka duhagare imirwano bagasinya amasezerano yo kuvanga bakabyemera noneho bakaba baza nk'abasirikare kwiherera kuganira ku bibazo bibareba uruhare rwabo mu kubaka igihugu ni ibintu cyane cyane bazibandaho bakaba bashaka kwigira ku rwanda baranabyanditse ndibwira yuko nk'abantu bakuru ntawashidikanya yuko niba bafite ubushake ibyo bahakura byaba bifite akamaro cyane uretse amasomo yo kugarura amahoro baziga ba Sudani y’Epfo mu minsi icumi bazamara mu rwanda bazanasura ibigo bitandukanye byigisha amasomo ya gisirikare mbabazi doroth Ichigari